안돼. 되게 반가운 거야. 왜 올리는 거야? 나 보여주신가? 니는 기나 두 번째 서비스이네. 두제 관광가 그냥 그놈 방이 간판이 후리소 나쁘지 나는 자꾸냐 군이 뒤에 사틴스로 젠다리 구문들이 뭐라며 이제 제가 뭐 안 간장 밑에 칠해서 혼님 내가 플리즈 파티년 때 오지 않는 셈죠 세치위 세치위 웨이 길엔 하고 이번에 와 길엔 그럼 뭐냐 밑에 칠해서 하지 수수 쭉쭉 나고 시야 Kako wahindutse? Wahindutse ukareka ikiyomico. Urabona izakugeza he? Ikisi. Iki? Ubwo wadukiriye Chanela. Umva ntukansuzuguzere igeze aho ngaho. Urumva neza. Niba ushaka guteta, ureba ahandi hantu ujya gutereta. Utangiye gufuha se. Ntafuha se. Ntafuhara. None se ibi byose si wowe wabikoze? None Ndewo mbabarira. Ntabwo nshaka kubona hari umuteta ngaha mu kazi. Urumva neza. Ujya gutetaho nakureba. Reba ibintu nakoranye nawe. Reba igihango mfitanye nawe. Ukaba wa umbwira ayo magambo. Nyine nanjye niyo mpamvu nkubwiye nti ntabwo nshaka kubona umuteta ngaha mu kazi, sibyo? Ndumva nawe byinshi mfite navugana nawe. Kandi ubwo mbere n'ubwa nyuma mboneza kwiyegekana Chanela aha ngaha. Ntabwo nshaka kubona nyibona Chanela mu guteretana. Ibintu si byoroshye. Reba gahunda mva uribuka ari amafaranga twibye subise kari kuri konti yanjye reba ibintu dufitanye amabanga dufitanye usibye nayo reba rya banga rikomeye njye mfite mu mutima wanjye sibyo ariko ukantererana ukamera nkaho utanzi reba ukuntu wanyiruka wanyirete sibyo kukwirukana kuriya Nayi nababaye cyane kandi nawe ari wowe ndi kwicara nkatekereza nkibuka biriya magambo majoro nkatekereza ibintu byinshi numvaga na sinzi naho ubundi si ukuva ko nkwanga ku buryo nabona icyo ariko mbabarira ureke kwiyegekana Chanela mbona mukundana oya ntabwo mbishaka niba ushaka gutereta ujya ahandi hantu mu gihe umutima wanjye utarongera ngo ukire Chanela ntabwo mukunda Nese ushaka iki ku mwana w'abandi none ndatamukunda. Nakubwiye ikibazo mfite. Niba twa twaramenyeye kubikora buri munsi. Ubu none iki ushakira Chanela? None. Ubu nawe gaje kwishaka ngo uramukunda. Ntabwo ibyo se urabona uriya namukunda nge. Nase twa. Kuko sinagahinda mfite mu mutima wanjye. Nagahinda mfite. Okay. Ujye ubitekerezeho rero nge gusa icyo ngusabye mugiranye nari nagarura ibitekerezo neza ngo nshire ibitekerezo neza ku gihe nshaka kubona uri kumwe na Chanela nibyo wimfuhira rero wimfuhira namaze mungire ni ikihe kibazo kiri hagati yanyu mwembi na Habineza ndagira ngo musobanure mubwire uko bimeze kugeza uyu munsi ntabwo ndabisobanukiwe hari icyo yakubwiye gihari kandi ari mbaza Ni mwembaza ni kiye kibazo mufitanye? Mufitanye kiye kibazo? Nta kibazo mfitanye nawe. Nta kibazo mfitanye nawe? Nta kibazo mfitanye nawe pe sinzi. Nawe nta kibazo mfitanye nawe. Haki ya Mungu sina probleme nawe kabisa. Ko mutabishyira ahagaragara.
Nakeka ko bizaguma mu matamatama. Ahubwo niba hari ikibazo wakibwira boss ariko njye ku bwanjye. Rwose hacyamungu sinatatizo kabisa. Matatizo yawe uratatiriza he? None se nta baruwa yakiriye yanjye isezera akazi. Nagasezera gasari uko ntigakunze cyangwa agiye. Ndashaka ngo mbwire uko bimeze. Nabibonye mu ibaruwa ariko ndashaka ngo bihamirize imbere yawe. Cyangwa reka ngufashe. Dore ibaruwa yanditse asezera avuga yuko abangamiwe cyane ku buryo ndetse bigeze naho mushaka kumwica. Ndashaka kugira ngo mumubwire ni ikihe kibazo. Ibi biraturuka he? Mumpe imva n'imvano yabyo. Uruvunga atari no kurengera ngo kugira gute kumwica. Ariko rwose ibaze ugeze aho kudusiga icyasha cyo kwica nta soni. Niba ashaka gusezera se yasezeye neza akagenda kukumwica. Ubuze tubonye imyaka mike urumva nakwica umuntu koko. Nyine mumbwire bimeze bite? Byageze bimeze bite ubundi? Ariko ndashaka kuvuga ko ntabiyumviye murimo mungambanira ngo munyice. Ntabwo nabagezeho hariya muri ofisiya muri kubivuga. Ariko noneho akwabire niba ushaka kugenda wagiye neza ukareka gusiga uteranyije abantu. Ubwo urumva twagiye kugambanira kukwica tukabivugira hariya aho twumva. Ariko mugabo nawe nk'uko usanzwe nzira imyaka tumaranye urumva nagambanira kwica umuntu koko. Ahubwo uyu habi neza sinzi ikibazo afite umubaze. Mba nihanganiye byinshi ariko icyo gupfa naba bisa mugakorana n'abashoboye gupfa. Njye ntabwo nshoboye gushaka gupfa. Ibyo bintu nagira ngo nanababwire ko ya mafaranga nari mfite miliyoni 3 nagomba guha uriya mukobwa akajyana kuri banka baranjijishije ninjiye muri ofisi ndayabura. Mugabo akuzaniye ahangaha ushatse kuvuga ngo iki? Kukwica amafaranga. Uyu ni umujura. Ari amafaranga ahubwo ibyabiraje bimenyekane neza. Nta kibazo nana yari miliyoni 3 zose niko mumpe mu gihe usezere ku neza ushaka gusigaushaka kuvuga ko ari amafaranga yibwe. Ahubwo uririsha wamara ngo kukwica. Narakubwiye umugabo watuzanye munyamahanga ntazi wakuye. Urarese uriribiki? Hari umuntu ubikara nawe? Ndashaka kumenya ayo mafaranga yagiye hehe yatwawe nawe? Ese ubundi ko nari nakubwiye ngo reka rero mbabwire ubu noneho nta bintu by'imikino bitaho. Ndashaka ayo mafaranga aboneke none. Ayo mafaranga agomba kuboneka uko byamera kose. Hasoni ni gute ushobora kumbwira ngo ntushobora kuvuga ngo amafaranga yabuze hano miliyoni 3 hano? Kabatike ntigafungwa kwibisha. Ni gute amafaranga hano abura miliyoni 3 zikabura? Nsiga icyacu cyacu undi umwicanyi ubwira ko ari ugushyiraho ubujura. Ndashaka ayo mafaranga. Ahubwo wowe ugize vuba, ugize vuba. Ndashaka amafaranga rwose amafaranga abarike. Ibindi byose bibe bihagaze mbaze kubona ayo mafaranga. Usura ubwiriza wiriza ibiki? Mugize vuba ndashaka amafaranga. Kubakurikiranya basanga uri gutubeshe. Ndashaka ayo mafaranga mugire vuba. Ahangara agafata umugore basi kumwe. Ni gute?
Ibaze igihe Paul azamenyera ko uriya mwana atari uwe. Se reka njye kumenya cyagusa uriya mwana wacu afite ameza angahe umbabarira icyo nicyo kibazo aho nyindi kwibaza igihe Paul azamenya kuriya mwana atari nini nange ndakubaza umwana wacu afite ameza angahe wasura yibi wayafite none se kuki icyo kintu utagitekereje mbere ubakaribwo uri gutekereza cyane arika nabumenye ntabwo nzi ikintu bizagira ahangaha ndabura ibintu byankumiranye neza neza ariko wowe wakagombye kunyegera njye nkakubwira master plan tekereza nkumva mfite amakosa menshi atarayo kubabarirwa ibaze noneho ngeretseho kuba mfite umwana aziko ruwe suwe ngeretseho kubonera mubeshi ikinyoma yuko uri musaza wanjye nta n'ikintu dupfana ariko reka nkubaze buri munsi ninjye uzajya uhora uzana ibitekerezo turakora reka aya mafuti yose ni wowe yashizemo se kuki nari murazana igitekerezo ninjye uzana ibitekerezo ok nuko se wowe udatekereza njye ubwoba mfite nta n'ubwo gatuma ntekereza kandi reka rero nkwereke sibyo reka nkwereke ibintu byoroshye kandi biratuma umutima wawe utuza mfite igitekerezo njye mfite igitekerezo kimbwiye numve njye kujya tuma byibuze iri joro nsinzira mbwira nanjye narambitekerezaho mbona ntekereza ko Paul aramutse abimenye ari ukukwica nta kundi umva ni ukunyica byo bituma ntekereza ikirere umva icyo natekereje twice Paul ngo tugire dute umvise ni iki twice Paul ariko numva ntinye no kukwegera ngo tugire dute twice ariko hakubwa umuntu amafuti dufite adahagije ngo twice nde umugabo wanjye mbabarire uyahoye isubiza aho rikuye mbabarire isubiza aho rikuye umugiriye impuhwe se oya mbabarire twice Paul kugira uruhuke nkamubwira utuze oya aho ntabwo ndi kumwe nawe rwose oya
kwica oya abona rero nabo wikunda oya aya hose kubera iki sobanurira egera hino nsobanure kubera iki kubera iki udashaka kutwisha no please shaka undi mwanzu ndakubaza kubera iki shaka undi mwanzu ariko uwe mwanzuro ubwo ni mwanzuro kwica Paul okay zana mwanzuro cyangwa kitirizo cyawe muteze yombi aho mbwira ubwo urabona inyanzu yose umugabo urayibuze zana kitirizo cyawe wowe wowe ni cyagi tete ngaho byibuze yose zana undi mwanzuro atari kwica Paul ndagusetse mbabarira undi mwanzuro umwe gusa atari kwica Paul ariko sibyo se kibi we waramemukiye